So mwumve ko perezida yemeye ko agiye kugura timu yacu kamera. Ndabagurira kamera pe. Yangahe pa? Hajya kamera nangahe? Oya, guhera ku 700,000 ubona kamera. Imeze neza na ya matara. Aya matara uyagura ukwayo. Cy'ikizeru gutya kiba. Cyangwa cyo kigura 150,000. Aho ni makeya ko mugishyiraho. Ubwo ni Sound. Sound nayo igura 150,000. Kamera ya kabiri. Kamera ya kabiri nayo ubwo imwe ni iya 700, indi ni iya miliyoni. Ubwo ni imwe na magana n'ebyiri. Ni ebyiri. Okay. Urazemeye kuzitwerera timu yacu? Mwana we! Dore nguwo. Umva, N'uwo muri kamera hone. yaje, kamera yaje. Kamera yaje miliyoni Kamera 2. yaje. Denise, perezida arazemeye. Kamera yaje rwose. Yemeye igomba kutwishyurira kamera. Wari uhari, uri umuhamya wo kubihamya. Ndahari, ndahari. Bita Jado, icyamamare. Aha rero ni muri Honest Garage, niyo garage ya mbere mu Rwanda rwose ihenze kurusha izindi. Denise ahembwamo miliyoni n'igice kutugura kamera.